Iyi radio mwumva ni radio inkingi inkingi y'amahoro ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunze ya radio inkingi ndabasuhuje turi ku itariki 19 z'ukwezi kwa kabiri mu 2022. Nkuko rero dusanzwe tubigenza natumiye Kayumba Rugema kugira ngo dusengure amakuru arimo avugwa muri kariya karere k'iwacu no mu Rwanda. Kayumba Rugema wiriwe Niroho bwana Musabyimana na bumva radinkingi. Amakuru aravuga mu karere no mu Rwanda cyane cyane mu Rwanda n'urupfu rwa Kizito Mihigo wayakiriye ute urabona biza amaheza zaba yaye. Inkuru yo urupfu rwa Kizito Mihigo kwicwa kwa Kizito Mihigo ni inkuru nca mugongo. Mihigo n'ubundi bari basanzwe bazamwica. Kubera iki uvuga ngo bari basanzwe bazamwica? Ntago ingoma ya Kagame ikunda abanyabwenge, icyo ni kimwe. Icya kabiri ntago ikunda abantu bakunzwe. Icya gatatu iyanga urunuka umuntu utanga abantu. Rero Kizito Mihigo yari afite ibyo bintu. Kugira ubwenge ni icyaha, kuba wunga abantu Abahutu n'Abatutsi udafite ibintu by'amoko muri wowe n'icyaha, hanyuma noneho no kubasha kumenyekana nangwa se no kubana n'abantu, ntabwo ushobora kugira amahoro girana amahoro n'iriya ngoma. Kizito Mihigo ikintu cya mbere cyabayeho ni umuntu wabayeho bashaka kumutomeza, kumuryanisha na Mitari, kumuryanisha n'abandi bari batandukanye. Kizito Mihigo ni umuntu. Mitari se bapfanaga iki Kayumba Rugema? Mitari bahuriraga muri ibi bintu byabo by'uburesikape, mu bintu by'urubyiruko no gutegura iki cyunamo n'ibindi. Hanyuma Kizito Mihigo aho ngaho habaye ikibazo ko bashaka gukuraho Mitari, ngira ngo Mitari nawe hari ibyo ngira ngo atumvikanaga nabo, ntabwo ndi bujye mu ntuza mu bya mukuntu ka RPF yobora ntuza amashyaka hariya yitwa ngo hari muri forum y'amashyaka. Rero Kizito Mihigo yanze kujya muri ibyo bintu kuko icya Kizito Mihigo cyari cyo kunga abantu, we muri conscience ye kumva yuko adashobora kugambanira kwemera kwe. Hanyuma nyine hakaza n'abandi bantu nabo nka Bamporiki, hakabaho abantu nanone bari bari muri ministeri ya local government nabo babajura. Kizito Mihigo mu byo yakoraga yabaga afatanyije n'umufasha wa perezida Jeannette Kagame. Kizito Mihigo yari amaze kugira ibintu bya popularite muri Kiliziya Gatulika, ariko nta n'ubwo ari ibyo yari abonye ubwo, kuko Kizito Mihigo wakuriye muri Kiliziya Gatulika mu bintu na hano yabaye mu Bubiligi rwose yajyaga avugana na Musenyeri Cheveka w'intangaha akatangayo na misa rwose. Aha rero mu bintu leta ya Kigali kibindi byitinya, itinya Kiliziya Gatulika ku buryo ngira ngo nko mu njye nagiye kujya kuva mu Rwanda bafitanye ibibazo no kuva mbere bagiranaga ibibazo na Kiliziya Gatulika, cyane cyane kuri ku byo bita grassroots structures zayo, ibyo bitaga imiryango remezo, wasangaga bashaka guca intege ibyo bintu. Rero babonye Kizito Mihigo bumva yuko nyine babashe kuba babasha kwegera Kiliziya Gatulika, babona yuko bagiye gufata abaresikate, ndetse babona afite n'imbaraga zikurura n'Abahutu kuko yari afite ikintu cyo kubabarira no kunganya byo. Noneho nyine kubera yuko yari amaze kugirana ibibazo n'abantu bamwe babajura, umufasha wa perezida ngira ngo nawe hari ibindi bibazo byo bagiranye biri private byo ntashobora kuvuga, Mihigo muri karakita ye nangwa muri conscience ye yanze kugurisha, yanga kubikora. Yanze kubikora ubwo ngubwo nibwo Kizito Mihigo
indirimbo ye y'urupfu yabaye ikibazo. Ariko bajyaga bavuga ko bashaka kumushyingira hari Kayumba Rugema nubwo urabitsinda hari n'ibyo ngibyo. Ni ibintu byenda kumera gutyo. Ni ibintu byenda kumera gutyo ariko ibyo yenda byo bya twabifata nk'ibintu biri private ariko byarabaye. Rero Kizito Mihigo ngira ngo ntabwo yari akagije igihe cyo kurongora cyangwa se ntabwo yabishakaga nangwa yarabitinye ariko ibyo bintu byari bihari. Noneho rero Kizito Mihigo atangira guhura n'ibibazo nyine. Kizito Mihigo aba bamufata bwa mbere cyaha cyo bamushinjaga kugambira kugirana umuyobozi w'igihugu n'ubuyobozi bwa leta. Abantu bamufashe, abapolisi bamufashe, banavugaga yuko ngo yavuganaga na ba Sankara. Njyewe hari bamwe mu bapolisi twiganye twakuranye twabanye barambwiye yuko amasimu ya Kizito Mihigo, kompyuta za Kizito Mihigo barazitwaye, nta kintu basanze mu byo Kizito Mihigo yavuganaga na Sankara byari ibintu by'abana bakuranye, nta kintu cya politiki bigize bavugana. Ariko noneho hari ibyo bashakaga nyine Kizito Mihigo akore bidahura na conscience ya Kizito Mihigo, nka cyane cyane ibyo kubeshyikira abantu no gucamwa abantu ibice. So Kizito Mihigo baramufasha baramufunga. Kizito Mihigo wabonye yuko yananze n'umwavuka agatangira gusaba imbabazi. Ziriya mbabazi za Kizito Mihigo yishinjaga ibyo atakoze ariko ashaka amahoro, bamuzaniye aho ngaho ibintu biramuyobera. Mihigo ararira asaba imbabazi, babibona yuko nabo bamurenganya. Abapolisi bari bafite dosiye baramubwira bati ariko ntabwo ari twebwe, kuko abari batanze itegeko ryo kumufata ni Jeannette Kagame. Kizito Mihigo asaba imbabazi, nta wundi yasabaga imbabazi, yasabaga imbabazi Jeannette Kagame na Kagame. Arafunga ngwa arafungurwa. Afunguwe Kizito Mihigo aho yajyaga gusengera, babanje kureba yuko yaririmba, baraza bajya muri kiliziya barababwira ngo ntibazongere kumuha kumwemerera kuririmba. Kizito Mihigo hari ahantu yagiye kujya gusaba kwigisha kuririmba ngira muri ayo mashuri yo yakoranaga nayo yigiyemo, nabwo barabahamagara barababwira ngo bamwimbere. Kizito Mihigo agerageza kongera kuregestaringa foundation ye. Ibintu bikorwa na leta y'u Rwanda ni ibintu biteye ubwoba, kuko ubundi ishyirahamwe riba rifite ubuzima gatozi riba ryigenga. Wowe uri umuyobozi waryo ugize ibibazo ukagirana ibibazo na leta, wowe ushobora gufungwa. Ariko se nk'ishyirahamwe aba bafunga iryiki? Kuko ntago muba muhuye, uba uhuye n'ishyirahamwe. Sasa Kizito Mihigo ishyirahamwe rye bararifunze, nubwo ryari rifite ubuyobozi, ryari rifite abamambure, ryari rifite abantu bariteraga inkunga, ibyo byose barabikupa, n'amafaranga iyo bari bafite barayakupa. Mihigo aho yerekeraga ntawamwakiraga. Noneho Mihigo nyine ajya iwabo, ajya kwa mama we. Noneho Mihigo aravuga ati kanandikira aba bantu nongere mbasaba imbabazi. Yandikira Ngarambe nka perezida w'ishyaka, nka sekretari jenerali w'ishyaka rya RPF, yandikira perezida Kagame, yandikira Nyiramongi Jeannette Kagame, yandikira Dan Munyuza, yandikira Kabarebe James, ariko nta n'umwe w'igisubiza Mihigo, ndetse afata n'amasimu. Ibyo urabivuga se ubifitiye gihamya Kayumba Rugema? Ikintu cyo nashobora kubonera ubu ngubu ni copies, ariko njye ndakubwira yuko navuganye n'abantu n'introgetinze Kizito, baganiriye n'abantu b'introgetinze Kizito. Kizito yanageze n'ahamagara abantu nka bakabarebe, hamagara ba Dani
bose baramubwira ngo nagari bo bamufunze. Kizito ageraho nanone avuga ati kasaba aba bantu kugira ngo ndongore mbyare. Yari afite umukobwa mu Bubiligi, nawe niba zuje ibi ngibi byo tuvuga azirinde akantu akariko kose kazamuhuza na network y'u Rwanda, kuko nawe ni umuntu ugomba kwica. Rero ikintu cyabayeho Kizito Mihigo arabasaba ati mwambabariye nkarongora, baturarongora hehe? Umukobwa wanjye ni Umubiligi. Ati naze mu Rwanda ngira ngo umukobwa nawe aratinye. Hanyuma rero ikintu cyabayeho gufata Mihigo, bavuga ngo yaratorotse, ni ibintu byo kwitwaza. Mihigo yarari iwabo, bari abahungu babiri bo bari bari kumwe n'ab'iwabo, bo babaye n'abanyabunyaho n'abanyabugingo buke, bo barishe bakibabona. Maze mu bintu bikwereka yuko Leta y'u Rwanda ari inyicanyi, kandi burya nta mwicanyi ugira ubwenge ibintu byose biramucika. Bo buriya barabafotoye, noneho igihe cyo babafotoraga bafotoye barimo bataha berekeranyira ngo iwabo. Urabona ukuntu basaga nk'aho bari bafashe impuza nk'abapozinga kwifotoza. Ubundi abantu baba bashyize bafite imigambi mibi bahita bakwandika amapingu. Rero bari wabonaga yuko bari relaxinze. Noneho ikintu rero cyabayeho, bagombaga bica abo bantu ko bagomba kubabeshyera, babeshyira yuko bagiye mu mitwe y'iterabwoba. Bagomba kubabeshyira yuko batorokaga bagiye Burundi, kujya Burundi nko kujya Uganda. Bafashe Mihigo, yari afite isimu ye ngo bari bamaze iminsi bamugendaho, ariko uko bamugendagaho iyo minsi nk'itatu yari ishize ngo isimu ye itari kuri network batayibona. Ariko ubwo itari kuri network baranamurebaga baramukurikiraga buri munsi. Hanyuma noneho bamwambura nyine isimu ye ya iPhone, bashaka ngo kureba abo bavugana. Kizito isimu barayifashe bamubajije kodi, ati nta kodi ifite, arayibagiwe. iPhone ifite complications. Okay, okay. Aba bahungu babiri barafashe barabica. Kizito Mihigo bamuzana Kibagabaga. Bamuzana Kibagabaga, abapolisi muri safe house ya polisi bamujyana kuri Tocha, baramubwira ngo nababwire kodi kodi arayiba. Kuri Tocha mbese ni kuvuga ko kuri Tocha ni kuvuga ko bamukoreye. Abapolisi basanga mu isimu ya Mihigo nta muntu wundi wo bavugana usibye umukobwa wo mu Bubiligi. Noneho abapolisi batanga ripoti, yatanze ripoti ikintu cyabayeho. Polisi yavuze yuko nta cyaha barimo kubona na Mihigo, ariko ubwo ngo bagenzi ba Mihigo babiri polisi yo yabishe uko bari bababwiye ngo bose babice, ariko bashakaga kureba niba iki biri mu isimu ya Mihigo. Mihigo rero baje kuza kubwira special force, abantu barinda Kagame. Abantu barinda Kagame nibo baje kuza kwica Mihigo ubwabo. Ntabwo ari abapolisi nk'uko byakomeje kuvugwa. Hapana, yishwe na special force. Mihigo bari bamuvanyemo inyama, inzara bari bazikuye, inyama, ibirenge bari bakubise, bashaka ngo avuge. Ariko ababwira ati mwokabyara mwe, nta bintu, nta banyapolitiki uvugana nabo, nta politiki ndimo,
nta kintu nakoze mwa bantu mwe nabasabye imbabazi nunda cyabasaba imbabazi nimumbabarire mbiho polisi barayoberwa hanyuma nyine ngira ngo aho ngaho bageze aho ngaho polisi bamaze kubona yuko ibintu bibarenze batanga ripoti nyine kubategetse kumwica niwe wohereje izo nyamaswa ze inyamaswa ziraza nyine imihigo bamwambika imigozi baramuniga baramwica ariko ngo batari bamwica baramubwiye ngo yabaye igipingamizi ni ukuvuga umwanzi w'igihugu ngo bagomba kumwica nk'uko bica abandi bagome rero nta sasu bakoresheje kuri mihigo usibye iryo yicarozo ryo bakoze ikindi cyo bakoze bamwambitse imigozi ariko bayimwambikiye hariya muri sitasiyo ya polisi bayimwambikiye muri aho ngaho muri safe house ya polisi imwavuze ikibagabaga ikibagabaga mihigo baramuniga abahungu bane barangije kumuniga bamutwara kuri polisi bashatse isanduka bashatse isanduka bashyiramo mihigo baramutwara bajugunya aho ngaho hanyuma nyine babwira RIB itangazo rya polisi rya mbere ryaciyeho ngo ntago risa n'iringiri rya kabiri ryaciyeho ryavugaga yuko yiyahuye ubanza hari abarifashe bashobora kuba bararibitse bashobora kuzabigaragaza noneho ikintu cyabayeho babwiye bahaciye iryo tangazo rya polisi ariko irya mbere ryari ryaciyeho bahise barisiba bashyiraho irya kabiri rivuga yuko yiyahuye kandi yiyahuye umuryango we wamubonye warayimubonye n'umwavoka we yarayamubonye ntabwo ari byo ikintu rero cyo bakoze bafashe abapolisi n'abo bahungu ba special force bari bamaze kwica bajyana n'abantu ba RIB bayihaye yajyanye amafaranga bayajyana kwa nyina wa Kizito baragenda bamubwira umwana we yapfuye bamuha amafaranga baramubwira ngo akore ikiriyo yo kwakira abantu baza mu kiriyo baramubwira ngo umuhungu we yapfuye ariko agomba kuvuga yuko umuhungu we yiyahuye kandi yuko umunsi wari washize bari bamusuye n'umwavoka we bakavuga ibyo ntibajye hanze yabyo nibaramuka bagiye hanze yabyo nibyo bashaka barababona ubwo ngubwo nyine nuza umukecuru ngira ngo bari baramujyanye baramwereka umukecuru ariko yaraguye nyine yagiye muri koma umukecuru bajyana mu bitaro ubwo rero ikintu gisigaye ubwo ngubwo baramubwira bati isanduka ni iyacu gushyingura ni ukwacu n'abantu baza bageti ni iyacu bo RIB n'abo bicanye kuko byose ni bimwe ubwo rero abantu mu kuzajya kujya gushyingura hazaba hari abapolisi n'abantu ba special force benshi n'abandi bicanye bose abantu ubungubu bajyayo habuzuyeyo abo bagome ni uko nguko Kizito Mihigo yishwe na leta ya Kagame nta kintu na kimwe Kizito Mihigo yihoraga seka yumba rugema ko amakuru urayavuga ndumva warayatohoje kuko wambwiye ko abenshi muri abo bapolisi muba mwariganye cyangwa n'umuri abo basirikare bo muri special force nta zina waba wamenyemo kuko hari abapolisi babiri bakomeje gusubirwamo ngo nibo bamwishe ariko uravuga uti ni abantu barinda Kagame nta zina wenda waba uzi nka rimwe umuntu yavuga ati ni uyu nguyu niwe wari shefu w'ibyo bintu
abanga barazigamanzo bavuga abangaba nibo bakuri ibyo ngibyo zo operations ariko badani bavuga babungaho nabantu bakora ibyo bakora byose ariko ntago ariko bashinzwe kwica nta muntu wicwa mu Rwanda Kagame atatanze kwica kuko uramutse umwishi batatanze itegeko ryo kumwica wa muzira rero niyo wamenya ukanaka yamwishe ayamurashe yamunize abari inzira karengana umwicanyi muri kiriya gihugu n'umwe arabyivugira ku mugaragaro Kagame niwe wishe mihigo we n'umugore we ngo icyo ngicyo yenda tunakiveho ahubwo ikintu cyo nashaka gusaba abanyarwanda iki kibazo cyane abantu benshi bagomba kuba babonye itangazo inyandiko ya Commonwealth Human Rights uriya muryango wa Commonwealth ushinzwe uburenganzira bw'ikiremwamuntu ndahamagarira abanyarwanda bose muri munyarwanda wese waribonye hariho email munyarwanda wese wabajwe n'ibintu bya Kizito wabajwe n'abanyarwanda barimo kwica nimwandikire uyu muryango cyogamo uyu muryango wa Commonwealth kujya mu Rwanda ni ugushyigikira ubwicanyi bw'abanyarwanda n'ubufatanya cyaha n'u Rwanda na leta na nk'ingoma ya Kagame kwica abanyarwanda kandi mubandikire mubereka yuko bitabanejeje bitatunejeje kubona byonyine na Commonwealth ishobora gukandagira mu Rwanda muri Congo abakongomani barishe miliyoni 12 uyu munsi Commonwealth member states bamwe bicara muri Security Council UN mapping report ikabicecekewe uyu munsi Queen umugarekazi w'Abongereza nyiri Commonwealth akaba agiye kwerekera mu Rwanda niba Commonwealth ikwiriye gushyigikira abicanyi nabwo tumenye ngo ibyabayeho colonization by'abakoloni badukoze harimo n'Abongereza biracyakomeje ntago bubakiye kuri values z'uburenganzira bw'ikiremwamuntu munyarwanda umuntu wese uharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu mureke tubandikire n'izindi na Queen hari mujye kuri site ya Queen murabona abantu bashinzwe inzandiko za Queen hariho amatelefoni hariho email nimubandikire nimubahamagare Queen kujya hepfo hariya ni ugushyigikira kwica abanyarwanda urakoze Kayumba Rugema kuba udusesenguriye uduhaye amakuru mashya kuko ayo makuru y'ikintu bari bayazi kuri Kizito Mihigo n'uburyo yapfuye urakoze cyane Kayumba Rugema.